ikubitwa rya Jean Paul Nkundineza ahantu rituruka, bagiye kuri televiziyo hariya babona umwana wari ufungiwe. Urumva kubona umuntu mwari muri funganya ari kuri televiziyo, ari kuri YouTube, urimo kumva? Bagize amatsiko yo kujya kureba ibyo mwana ari kuvuga. Bagezeyo basanga umwana yaciye ibintu, ari kuvuga ko yari umukozi wande wa Jean Paul. Kazungu aravuga ati ce n'est pas possible. Kazungu karamurya aravuga ati inyana y'imbwa ijejo bundi njyewe nkatiwe burundu, intipfu nikatiwe imyaka 5, ni gute iryana hiti muri iyi gereza, reka mwice. Kazungu ategura team, bakubise Nkundineza my friend, urumva? Baramukubise, urumva? Baramukubise Nkundineza yihakana itangazamakuru muri gereza. Abarinzi bahageze Nkundineza ari kuvugira ingara, urumva? Baratabara bahita babafunga, imfungwa barazifunga, urumva? So mu yandi makuru abandi bashaka inkuru irambuye mujye kuyisoma ku Gihe. Ku Gihe hari inkuru irambuye, I think yikubitwa rya Nkundineza amageragere. Ariko ukuntu ari igifunga mutwe we ntiyumvishwa kubiswe. Amakuru urukumva twakuze imva n'imvano yiri kubitwa byaturutse kuri uriya mwana wagiye hanze amakimara gufungurwa akavuga ko ari umukozi wa Nkundineza. Noneho bikavuga ko Nkundineza muri gereza ari n'uyu munsi bya bindi ryafungwa muto ryaritwayemo. Kandi ribaze gusuzugura imfungwa waje usangamo kandi ari Kazungu yarakeneye kubona umuntu uri gupfa. Kazungu niwe wari uyoboye ira operasiyo yo kwica yo gukubita Nkundineza. Nta muntu udakatiwe burundu wisanze mu cyaha cyo gukubita Nkundineza muri mageragere. So nkuko namaze kubasomera rero, nimuza kureba aho hejuru, urwego rw'igihugu urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCC rwasobanuye ko umunyamakuru Nkundineza Jean Paul atakubiswe ku mugambi wapanzwe. Uyu mugambi wapanzwe n'imfungwa zirawunoza. Ku mugambi wapanzwe, ahubwo ko ari urugomo yakorewe n'abagororwa bagenzi be. Umugororwa Jean Paul Nkundineza yakubiswe n'abagororwa bagenzi be bayobowe n'uwo bita Kazungu, umwe wisha abantu. Mageragere na kasa mutwe. Ibigambo wahuruturaga uri gukubitwa mu mwanya wa dore. Iyo ugiye kwitambikira umukiri nuko bigenda, warabwanutse nguri kuvugira Prince Kid ari kurya ibyo kurya imbuto zo muri Australia, urimo gukubitwa ibibando muri mageragere. Ntimukitangira abandi bantu mujye murekanyira ibyaha bazwi ibyo. Urumva? Prince Kid yarakatiwe, urafungwa, uri gukubitwa ibando yagombaga gukubitwa. So Nkundineza ibi bintu byakozwe bivugwa ko ntimuseke biravuga ko imvano yo gukubitwa kwa Nkundineza byaturutse ku kiganiro cya YouTube cyakozwe n'umwana waje kumugira ibitangaza hanze. Yagera hanze akavuga ko Nkundineza muri gereza yica agakiza. Abagororwa bati pumbafu zake. Umuntu waziye kino gitekerezo cyo kubita Nkundineza ni Kazungu. Murumva ahubwo yarafite gahunda yo kumwicira amageragere. Kazungu muramwibuka? Ubu turi kuvugana Nkundineza bajya kumufungira 2, imfungwa zirongera zigafungwa. So abakubiswe bafashwe barafungwa kandi bari basanzwe bafunzwe. Niko bimeze. Urumva? God. Imfungwa zakubise Jean Paul bazifashe barazifunga. Seriye niko kuri ntabwo ndi kubabeshya. Oh my God. Niko bimeze.
ubuvugizi cyangwa ubuyobozi bwa gereza buratangaza ko abakubise Jean Paul Nkundineza bafashwe bagafungwa. Fungwa niko kuri niko bivugwa. Buriya bafashwe barafungwa. Abakubise Nkundineza bakamugira intere bafashwe n'inzego z'umutekano muri gereza y'Amageragere, bafashwe barafungwa bari gukurikiranwa. Nkibaza ubu ngubu nabwo bagezeho bakarwana nabo bakongera bagafatwa bagafungwa. Idabo imfungwa zakatiwe burundu kuko zafashwe zigafungwa barabaha ibihe bihano. Muretse gusaba ijambo, muretse gusaba ijambo. Ntabwo nshimishijwe n'ikubitwa akanozwa rya Jean Paul, ariko ibingibi ni bimwe mu bibaho iyo ufunzwe. Urumva ubufunganywe n'abandi banyabyaha bagenzi bawe, kuko of course ugomba kwigengesera, bitari ibyo uzahanwa. None se kuri kumwe n'abanyabyaha bakora ibindi byaha. Muretse gusaba ijambo, ntabwo ndabaha ijambo gato mu kanya. Muretse kuri X kuri space, muretse gusaba ijambo my friend, ndaje mbaha ijambo mu kanya, kuko mu kanya ndaje tuvi nkuri muzi. Niko bimeze, ntimuseke. None ibingibi murabishinja Mutesi Jolly. Iyo uri umunyamabi. Mutesi Jolly afite abantu ko mwavuze ko Mutesi Jolly yamufungishije. Hanyuma Jean Paul muri gereza, Kazungu aziranye na Mutesi Jolly. Kazungu ko ari wari uyoboye operation Kimangwema, ngo bahise operation Tumunobe. Ngo Jean Paul nawe yatanze ikirego gute se? Sande fungura amayi kunsobanurire. Yatanze ikirego ate? Avuga ko ngo ari ikiraka cyatanzwe ni ibinyoma, ahubwo ubuyobozi bushinzwe abagororwa bamubwiye ngo natanga ikirego abamuhohoteye bahanwe, aragitanga nk'uko bisanzwe. Buriya nabo baba bafite uburenganzira bwo gutanga ikirego kandi nkubwira ko bafunzwe. Nyine babarestinze kubera ari we nawe wabigizemo uruhare. Yabareze nyine, kuko uri umugororwa ntawe ugomba gukubitwa, uguhohoteye uramurega nawe yareze nyine barabafunga. Munzanire The Future hano. The Future joining a space. Baza The Future, iyo nkuru ni uyifite neza. Oya, hari abandi bampaye inkuru reka nge nivugiye n'abantu bo bamageragere. Uravuze ngo ngiye ndi kuyiguha ntabwo nyifite neza. Niko shaka. Uravuze ngo neza, ndagira ngo twumve. Uritegereje hanyuma uravuga ngo ndi gutanga inkuru y'ibipapirano ntafitiye source. Nikubwiye abanyarwanda bankurikiye. No kunganira nada. Banyarwandakazi, iyi operation yateranije ugana w'abandi Godfather. None se ni gute umuntu aza akambwira ngo hari undi muntu ufite inkuru ngo yuzuye. Iyanjye ni ibice. Ariko Godfather mbwira hariyo VIP mu gereza wafata nka gatatu. Hariho VIP inkuru. Reka space mumbwire ntugaze hano. Muri gereza habamo VIP nera. Oh wow, I didn't know. Now I know. Nukuvuga ngo Mageragere abakubise Jean Paul, urumva? Bivugwa ko ariko tutarabihamya. Bivugwa ko ngo harimo Kazungu muramwibuka? Turamwibuka daske. Ese gukubitwa na Kazungu nko gukubitwa n'inkuba? Ntabwo no, Kazungu urumva Kazungu arakumbuye kumena amaraso. Kazungu ashaka kwica Nkundineza. Aho bari kumutabate yari kumucukurira ate ko muri gereza. Oya, abangaba bishyuwe na Mutesi Jolly kugira ngo bamponde. Ibingibi urwego rushinzwe amagereza cyangwa umuvugizi yabiteye utwatsi. Aravuga wakubiswe na bagenzi bawe kavuki, bitewe no gufunga umutwe ko wakubiswe na bagenzi bawe. Abangaba ntawe abishyuye ngo bakunobe. Urumva? Ngayo nguko amakuru mfite ngo umuntu watabaye Nkundineza nifata ku mavuta. Inkuru irakomeje arega, nimutegereze ko inkuru yoroshye. Ngo Kazungu ni wrong turn. Kazungu ni wrong turn nyine. Urumva? So fata ku mavuta
ngo niwe wakoze intervention yo gutabara Jean Paul Nkundineza. Are we together? Niko bivugwa. So ubuzima bwa Nkundineza buhagaze gute muri gereza ya Mageragere? The future waje, ariko uyu ni the future w'igicupuri. Uyu ntabwo ari the future wa nyawe. Kini iki the future cy'igicupuri ntabwo ari we. Ruti wahageze. Ngo yitubwire yose wicakagura inkuru. Njyewe se n'umuvugizi w'urwego mujye gusoma inkuru iri ku gihe. Ariko mwagiye muri bakunyoshya. Hari ibyo ntashobora kuvuga rega. Ntabwo ibintu byose bivugwa nk'uri gupfa. None se ngiyewe ngiye muri kubaha inkuru nyibaha uburyo nshaka kuyibahamo kuko ari igihe ushobora kuvuga inkuru ugasigara nawe wahindutse inkuru. Godfather. Naam. Mbere ko ubandanye gato na story yawe uvuze ngo muri gereza hariho TV. Iyi TV iri hehe muri VIP cange mu Ariko nera ntushobotse. No. Imfungwa uruva mu Rwanda, imfungwa ikintu bakora hano bagira sare. Urabona nko muri kantine bagira sare aho imfungwa zijya kurebera televiziyo. Bakajya kureba ibiri kubera ibiri kuba kwese. Ntago baba bafunze ubuzima bwabo bwose. Ibi ngibi nta handi biba. Nta kindi gihugu wabibona muretse mu Rwanda gusa. Aho imfungwa zihabwa uburenganzira yego bahubwo bashakira na DSTV. Wow. Imipira barayibona. Buriya nushaka kumenya inkuru z'umupira mu gihugu ku isi. Ugomba kubaza inkuru za imfungwa za Mageragere. Bareba Kabumbu. Urumva? Ese cyane ntabwo afungiye Mageragere waduhaye ubuhamya. Ntabwo urafungirwa yo harya. Murashaka kumbwira ko mu bantu turi kumwe nabo hano nta muntu urafungirwa Mageragere ngo aduhe ubuhamya? Niko kuri space. Ni nko ni nko muri école secondaire niko bavuze. Aha. Ni nka kuri kwa école secondaire ego. Oh, okay. Yes. Wow. So good. Ni kuriya bimeze. So baragenda igihe kiragera igihe cyo kujya kureba televiziyo bakagenda bakarya show. Rero